kari mubihe bigoye mwese yandu yihene mbizirisha nyani yanyu byose bigisho bo kurugara urugendwa nyivuka ndakundwa benshi bashagarije kuryo ubunyano bwanje bishimye nchigatiwe nanje meze neza mbega utubyimiriro uduhuzo n'utuzina bose banyitaga nasikaga ntambere kanyiri muto cyane mboni sari nziza kandi garukira hakurya ntaranirwa ngaramye ntaragira ikigeni ngenerwa buri kimwe nubaha bakuru bose ndinzwe nk'umurwa naratokorwa rwanwaho babyeyi imundi hafi umvuze nkabaregera ngateta ntimba itoto mugakoresha ubutabera ngo ntazabarumbira muransigasira mundera mudasigana munyereka impuhwe ikiza nkoze mugashima amakosa nkayahanirwa nkuzwa nk'ubwenge nubwo nari mu buyobe bwinshi narokowe n'igitsure cyanyu ngombwa kajwiga aha ngombwa kajwiga ye ikaze kuri mwese mukurikira ukuri mbona TV turabashuhuje nk'ibisanzwe turabashuhuje ni mwebwe mutuyobora ni mwe mutubwira ibyo tugomba gukora turabishimiye cyane tubibutsa iteka gukanda subscribe gukanda like no gukora share kano kanya ni umunsi udasanzwe ni umunsi none twagize umutumirwa nkuko twabibabwiye abatumirwa ari ukuntu ubishaka wese uru ni urugero rufatika yuko hano mwikaze buri muntu wese upfa kuza uvuza ukuri uzana ibinyoma we harahandi yabijyana ni ukuri mu nzego zose niko wa mugabo we watubwiye ngo urashaka kutuganiriza witwa ndi utangira wibwira abantu okay nitwa ngombwa kajwiga nk'umuhanzi n'amazina asanzwe ni Mudahigwa Eric urakoze ngombwa ubuhanzi bwawe uhanga ibiki uguhanga mu ihe njyana ko nge numva ari njyana zinyuranye hakaza n'ubutumwa bunyuranye hari ubutumwa bw'Imana hari ubutumwa bw'urukundo watubwira mu magambo yose umva wowe murebane mumere nk'abantu muri gufesengana gutya ari kugivuga nyine wabo eh gutya okay ba muri make muri njyana ya hip hop wenda sinzi niba nakivuga nk'umuhanzi ngaho ducishirizo akantu nta kibazo ducishirizo akantu rwose nubundi abahanzi nuko batambuka noneho niba unashyigikiye ibintu by'u Rwanda ni intore ngaho utambuka twumve okay buzima nakuriyemo ntacyo nari nshoboye nciyibwa intege n'akantu kari ko kose nseko bikaze mugongo heka abandi nkajyanwa utoneka nzira zose zifunze iwanjye ntaho ncisha umutwe na hato imbehe yubitse bose banyita impe none ubu inkonya yakuze mu zuba ibyaye igitoki itonde udateme ikoma Imana niyo izi ibyayo buri wese mu buzima gira amateka gira ukugenda kama nayo kubuhumeka kidashoboka niki ko burya Imana ishobora byose Imana iyo utahaba ubumba ngeze urakoze ndabona tukwihoreye wenda wana album yose wayo kuko abaraperi ngo mugire imirongo myinshi tugira imirongo myinshi niko ibintu ko umuntu aba yumva bitumvikana nko ku bantu bakuze mubigenza gute bigenza gute ku buryo nk'umuntu w'umusaza ugomba guteganyiriza umusaza ko ari ikintu azumva umukecuru nyogosenge inde wawe yego uburyo nge mbigenza hip hop birazwi ngo kari njyana y'urubyiruko ngiye nyikora nk'injyana y'urubyiruko ariko nkatambutsa mu butumwa uwo musaza n'uwo mukecuru bashobora kumva kugira ngo noneho abantu bose bisangemo nkagendera muri ritime y'urubyiruko ariko nshaka gutanga ubutumwa rusange niyo mpamvu ubutumwa burahita burahita ariko wenda bo bakumva ubwo ni ukubwira abakunzi bawe yuko bazajya bumva ubutumwa kwiriya njyana dushobora kwiyumva tukavuga hari ibyo bita trap yeah none indirimbo zawe ko ntajya nzumva ku maradiyo bimeze gute ese ubundi watangiye muzika ryari muzika nayitangiye ndi muto cyane gusa indirimbo ya mbere nayikoze 2010 ariko imbogamizi nahuye nazo ni nyinshi cyane harimo na ruswa mu banyamakuru n'abahanzi harimo nubwo butumwa ntanga abanyamakuru n'abahanzi se ubwo ruswa uvugamo ni iyihe hari n'abahanzi se bakwatse ruswa kuko twebwe hano ukuri mbona TV niki tugomba gukora no gutanga ukuri uko kwakabaye gusa ukuri gufite ibihamya batari gukwiza ibihuha niba hari ruswa uzi yuko watswe ko byanadufasha tukabwira na transparency tukabwira ribu
ariko niba ari ya yindi mwiyumvikane na uri umufatanya byaha ubu byihoreye ubivuge ntuvuga abantu mu mazina ngaho komeza utubwire aho ngaho haruswa bimeze gute sinzi nimba bwaba ari ubwa mbere wumvisha ijambo kata kata nta kindi baba bavuga ni ruswa ni ukuvuga ngo mu kibuga iyo ugiyemo utazi ngo kata ubwo nyine nushaka kataze giye ko no mu karate kagiye katatu razikora dukora ya niyondane kwa kudaye kuki mwana twifatisha ijambo ryacu ry'abayapani muri jyana ikata ngo ivuga kata ubundi mu bindi bikorwa babyita gutekinika cyane cyane ibikorwa by'ubuyobozi mu bahanze bo babyita kata no kuvuga ngo ni ibintu bitanyuze mu mucyo uko ngiye kubyumva noneho buri rwego rwarushakiye izina mu bayobozi bati gutekinika mu bahanzi muti umunita n'abasani ngo ni kata giti seyo ko nayo njya nyumva okay iyo kata niyo gitirimo okay hari kata nyinshi sawa yego none reka nkubaze ugitangira 2010 cyangwa igihe watangiye ku ndirimbo ya mbere wisohora wari ufite ni iki waruzanye mu bindi abantu batari bafite kuko burya niba abantu bose bavuga ibintu bimwe ushatse banabyihorera yego wari uzanye uwe butumwa ubutumwa nari nzanye buhabanye nubwo abandi baraperi bazana ni ukuvuga ngo niba uri umuntu uririmba utarapa akenshi na kenshi byabaye nk'ihame ko ugomba kuririmba urukundo cyangwa ukaririmba ibintu byo muri club muri hip hop naho iyujemo biba nk'aho ari n'itegeko ahubwo ngo ufate drug ngo ukore ijwi hanyuma ngo uririmbe slang hanyuma ngo uririmbe ngo ubuzima bwo ku muhanda mu by'ukuri njyewe naje nshaka kuririmba ubuzima rusange yaba ubwo ku muhanda yaba ubwo muri ghetto yaba ubwo muri chateau yaba ubuzima bw'abantu biyubashye n'abaciriritse kugira ngo byose mbihuze noneho twubake societe twubake u Rwanda ruzima nuvuga ngo wowe ufite umuziki wubaka uri sosiyale iby'urukundo ntago bijyamo se ntago ujya uririmba urukundo erega no mu mategeko y'Imana itegeko ririmo riruta yandi ni urukundo ubu uraririmba ariko iyo uririmbye ibintu byubaka aha ni rwo rukundo ahubwo rero buriya bari baratubeshya aho ndabikunze kuko iyo uvuga ngo ngiye nkunda ngo Maria Rosa ubu ufite urukundo rwawe warushyize kuri Maria Rosa wenyine ariko uvuze uti ndaririmbira inshike n'imfubyi ubukunze abantu benshi ubukunze wowe bishemo neza none se kuki nta ndirimbo yawe numva ni bya bindi nahoze kare mvuga aha none tubwire imbogamizi kugira ngo nabandi batureba bamenye guko ibyo bintu bihari gye ibyo bintu wenda nge ntawo nubwo nkiri mu muzika ariko najyaga mbivuga bati ahubwo gye naravuze nti nda nimenye ari gye wibeshye ariko wowe ugiye ukabivuga biratuma bari abana nicyo ukuri mbona TV bimaze ejo jo bundi wowe wafashwe ku ngufu wiceke cyuzaza ubitubwire wera tuzana guhisha na nisura wowe watswe ruswa yaba iy'igitsina yaba iy'amafaranga uze tubivuge hano noneho bizabera urugero abandi bose n'urukingo hano bazajya abera urukingo wowe tubwiye kugira ngo n'umwana ugiye muri muzika niba ni wowe wagiye kumuha amafaranga bamenye niba bashobora kuyateganya cyangwa bashobora guhura n'ibibazo utubwire cyane uko byakugendekeye ndetse uzi no kuduha nta experience y'abakobwa wabuze ndayizi yakomeza rwose wihuta kuganisha ku bakobwa kuko njye muri kino gihe mpangayikishijwe n'abakobwa bari gutwara inda z'indaro yego mpangayikishijwe n'abakobwa bashukika bababeshya utuntu tuhenda abana bakabicira ubusugi kandi ari gihe bo ubwabo babyikoreye babyitekerereje ariko ntibabikore babitijwe n'abandi experience mfite kubera nyine ubwo butumwa nsa nk'uhezwa mu bahanzi experience mfite niki muri 2010 nakoreraga muri groupe twari batatu icyo gihe kuri radio izuba nari mfite mubyara wanjye ufiteyo abantu b'inshutize icyo gihe nafashe indirimbo ndayijyana turajyana banyakira na n'ikindi bambajije noneho ahubwe ejo bundi muri uno mwaka nsubiyeyo nta muntu turi kumwe kuko uwo mubyara wanjye inshutize zavuyeyo ndagenda nakirwa n'umusekirite
Usekirite ndamubaza ntese resebusiyo yahibaye. Umuntu yacisha ye ibihangano byinge ko ndi umuhanzi usekirite aranseka rwose. Ati njyewe uncaho nkagushyikiriza abanyamakuru. Ese nkuceho gute? Okay, ibingibi tubamenyeshe yuko ari ngombwa kajwiga ni ubutumwa bwe ntago ari ukuri mbona TV oya ntago ari byo ne ntago ari ukuri mbona TV kuvuza ibyo ariko niko kubyakiriye ariko rero icyo kintu cyaba ari ikintu kibabaje security afite amafaranga ahimbwa none unatubwiye ko gifite yo mubyara wawe byacagamo nabandi niko byabimeze okay nabandi nuko ufite y'umuntu nuko ngo hari ibintu tujye twumva ngo kimenyane kweruka cyumva handi mu kazi muki noneho byaba bibabaje umuntu azanye n'ubutumwa kuha abantu bigasaba ikimenyane nuko ngo ikindi kintu nakubaza wenda dusa nk'abasoza ko ari kiri giye uzazana nabandi bafite ibyo bibazo tugende turebe buryo kitwa bavugira ababyumva babyumve wundi hakabayeho n'ibintu kuri reception yo kugiti cyane ariko byumva reception za hantu hose hagomba gukora security bagomba kuguseka gusa cyangwa nibegenye na reception harana abantu bandika kuzanya ibi kuwakiriye ibi nibuzanya indirimbo bigacamo akaba ikipe igomba kugiga niba ari mu mvugo kuko uruva hari imivugo ubwo dushobora kuba turata yahuza abanyarwanda y'ubumwe n'ubwiyunge yo kurwanya genocide yakorewe abatutsi yo kwihangira abantu imirimo ariko ugasanga binyongwa kubera yuko ababizanye batatanze ngo biraruhije yuko umuhanzi azakoresha uyu mutwe anashyiraho amafaranga niko byakugendekeye cyane nta nubwo ari naho gusariga nk'ejo bundi nanone arindi radio nagiyeho muyivuga ariko niba nta bimenyetso ufite okay wenda kuba nta bimenyetso mfite banyihanganire ntago ndi bugivuge noneho njya kuri resebusindirimo barayifata barayijyana ndababaza ntese gukora interview bigenda bite bica mu zinzira bama nomero y'umunyamakuru muhamagaye nawe arambwira ati uzajye kuri resebusiyo bakubwira inzira bicamo bagukira nka guhana ubute hari ukuntu umuntu nk'umuntu ubute n'undi ubute none hari n'abandi bo ku yindi radiyo nayo niyo mu ntara none hari umunyamakuru wigeze kubwira direct ngo wumve ko akwaka icyo kintu yes ubuse nuko wabahembwa make cyangwa hari abantu bahemba neza arabi bahemba neza turabizi za TV One harimo n'abandi koko ngo bategereza amapibisi ariko ni urwego rw'amaradiyo wenda ubwo nabo ku giti cya buri muntu ashobora kuba afite uko yinjiriza ntitwabimenye none akabazo ka nyuma tunasoza tukubwira kubaza tuti hari amagambo watubwiye ko uvuga atandukanye n'ay'abandi unatubwira ko hiyongeraho yuko utabona amafaranga utanga ni igiki muri ibyo cyaba kikubuza ku indirimbo zawe tutazumva kandi ari nziza okay ikibitera nicyo kimenyane nizo kata bavuga kuko byose none se ko bakunze igisupusupu kuva kera kose si yaririmbaga se ariko bamukunze kuko yagiye nyine yabonetse buriya habayemo nawo kata erega ibintu tugomba kuzabimenya okay urakoze rero urakoze ngombwa n'abandi mwese murakoze kudukurikira ibi byari ubuhamya bwa ngombwa ariko bunyuze muri ukuri mbona TV icyo nababwira n'abandi bose nuko nari ngiye kuvuga nti ngombwa nawe ukwiriye gufashwa tumufashe ariko ifashanyo sinzi ko ugiye imfashanyo nayihaga kuko aje kwihangana bye kandi ni byiza bimenyekane kandi birasaba giti ese nshishikariza abantu ko tuyateranya tujye gutanga iyo giti oya u Rwanda ntabwo twemera ruswa ngo rero murakoze abaza amategeko abapresidenti badukurikiye uyu mwana uyu mugabo nako umuntu umwana uko mumurusha umwanyaka ariko ni umugabo nababwira ngo mumufashe gira icyo ubwira abantu amagambo abiri atatu icyo nabwira abantu nakibwira abari muri runo ruganda rw'umuziki bagira umutima wa kimuntu bagira urwo rukundo ntago urukundo ari ruriya rwa Rwanda gukunda ndagushaka bagira urukundo nyarukundo bafashe abanyempano ntibafashe abantu ngo kuko bazwi cyangwa se kuko ushobora no gushora na miliyoni gashya murakoze ngombwa murakoze abadukurikiraga mwese ukuri mbona TV mukora subscribe mukora like mukora share abandi bose karibu
Ciao ciao na utaha peace and love equality and justice. Imbona TV ewa na mukore like subscribe musharinge hanyuma musure na channel yanje Banangombwa True Tellers. Ciao, peace and love.